Pavuro hano dufite y'umuhondo tukagira icyatsi ndetse tukagira ni y'umutuku hanyuma dufite igitunguru cy'umweru n'icy'umutuku nyine nawe ushyiramo ukurikije ifunguro tuturengana ibyo ntabwo najya kwagera ngo igipimo ni iki Ganisoko TV Muraho neza amakuru tuhaye ikaze muri studio za Ganisoko TV kandi turabifuriza kugubwa neza twakiriye abashya murakaza neza turabishimiye rwose kandi turashimira umuntu wese wageze kuri Ganisoko TV akabakurikirana ibiganiro byacu agafata umwanya wo kubisangiza bagenzi be ndetse agakora comment igihe biri ngombwa na like disini mukajya muyibagirwa niba video wayikunze gukora kuri kari agakumwe kameze gutya tubone yuko nyine ibiganiro byacu bigushimisha uyu munsi rero turi mu gikoni tugiye kubigisha gutegura ifunguro ryoroshye Imboga wakwifashisha igihe wenda ufite watetse amakaroni watetse umuceri watetse ibirayi cyangwa igitoki ariko urashaka gutegura imboga zihuse wafatisha iryo funguro kugira ngo ribe ryose hanyuma winyakure ujye mu bindi turagira ngo rero muze twigane gutegura iryo funguro kandi twizeye yuko rizababera ryiza udufashe rero mwegere hino turebe ibikoresho turi bwifashishe Nkuko nabibabwiraga ni ifunguro ryoroheje ritegurwa na Pavuro hano dufite y'umuhondo tukagira icyatsi ndetse tukagira ni y'umutuku hanyuma dufite igitunguru cy'umweru n'icy'umutuku icyo wabona byose ushatse wakoresha kimwe tukagira amavuta ya olive oil tukagira umunyu ndetse na black pepper na tungurusumu mu by'ukuri ibi ni byo bikoresho bikenewe kugira ngo iryo funguro uritegure udafite olive oil wakoresha n'amavuta asanzwe nuko gusa kubera ko ari imboga zidatinda ku muriro kandi nkaba nyifite niyo nifuje kwifashisha reka rero dufatanye dutegure ibyo turi bwifashishe neza hanyuma ubundi tubereke n'ifunguro ridasaba iminota irenze icumi mboga rero tumaze kuzitunganya turi bwifashishe ahasigaye tugiye kumutsa ipanu cyangwa se isafuriya yacu turi butekeho izi mboga nimara kumuka nabona igihe kiza gukurikiraho mujye kure kandi rumutse turashyiraho olive oil yacu turi bwifashishe ibiyiko nka bibiri hanyuma kuri olive oil ntabwo dutegereza ngo amavuta ashye harashya n'ibindi birimo tujya dushyiramo ibi bitunguru hanyuma tukishyiramo tujya dushyiramo na tungurusumu ni imboga rwose zoroshye gutegurwa niba hari imboga zijya zinyorohera ni izi ngizi tukabivanga yamara kwivanga tukaza kubereka ikindi gikurikiyeho hanyuma kubera ko tuba twifuza kubirya tubibona bigaragara niyo mpamvu mu gukata tuba twihaye ino forume tutajuyaje duhita dushyiramo pavuro
z'icyatsi zo tubanzamo. Tukavanga iminota ibiri itatu. Ngo bibanze se naho bihwanye ndabereka igikurikiraho mu kanya nabwo ko birangije gutegura ibyo uri bwifashishe mu by'ukuri gutegurira ifunguro nta minota icumi bisaba kandi bikaba ari byose kabisa. Aha rero duhita dushyiramo za pavuro y'umutuku ndetse n'iy'umuhondo. Bigahita biba wane. Abajene b'iki gihe bakunda gukoresha agaterime ngo ni wane. Bigahita bisa neza cyane. Hanyuma tugashyiramo kabrasepa roze ko kajyamo gakeya. Nyine nawe ushyiramo ukurikije ifunguro watetse kurengana nibyo ntabwo najya kwagera ngo igipimo ni iki. Nyuma irangije gushyiramo gutya dushyiramo amazi make kugira ngo imboga zacu zize kuba zifite agasosi gake. Hanyuma ubundi tugacaniraho nyuma y'iminota itanu ndagaruka mbereka ko imboga zacu ziraba zimeze. Wow. Aha rero imboga zacu iyo zigeze aha ziba zihiye. Umva kuzirisha agaceri, makaroni, aba ari sawa. Rero tuze tuzarure duhurire hahandi muri buze kwibonera uko biraba bimeze. Iri funguro rero kuririsha makaroni nk'uko twavugaga cyangwa se umuceri riba riryoshye. Ni imboga ziba ziryoshye zihuta mu gutegura kandi nziza. Turabashishikariza kuzabikora mukagerageza mukarya mukumva murabizi isezerano twahanye kutabumvira ugomba kuzajya mubyikorera. Ugomba kuzajya mubyikorera mukiyumvira mukumva ko ifunguro riryoshye hanyuma mukanatubwira tugahurira nabyo. Swate muri komenti cyangwa se waba wakanze like nkabibona yuko wanyuzwe. Ibyo byose bitwereka yuko ibyo twateguye bibabereye byiza. Turabashimira rero uko mukomeza kutuba hafi kandi tubasabye umugisha rwose. Mukomeze mukurikire Ganisoko TV. Mwabonye yuko tubafitiye ibintu byinshi byiza kandi byubaka ubuzima bwacu, bityo twebwe n'imiryango yacu tukabasha kwiberaho neza. Naho utare Imana ibarinde. Bye. Nimubikora muzaryoherwe. Ganisoko TV. Amaproteine yangiritse uyu munsi rero uyu munsi tutabwiye amatsiko cyane.